Kandi njye n'ibisanzwe ndamubwira ati: "Sha, uzi ukuntu bimeze?" Ni ndakubwiye ngo imbeho yanyishe ku buryo n'imoko z'amabere zabyimbye. Nubwo ureke njye nimara kugera mu nzu niho ubwo njyewe nkwereke imoko zanjye uko zimeze. Ariko mpita mubaza ibyo byose, kamera yarabifashe. Kamera yarabifashe. Mpindura imyenda, maze guhindura imyenda nambara ni isengeri ariko y'umupira n'ikabutura, ibyo nambaye muri iyo vidiyo. Noneho ndangije mfata akaboko kanjye, mbese nshyiraho akanuza ka kamera kanjye ka telefone. Nturi kubona ukuntu iyi moko yanganye? Imoko ikananira mu Cyongereza, yarananiye. Mu mashuri yose nize nta muntu wanyigishije imoko. Ubwo wayishushanyije ute? Nabikuyemo ibere ryereka umupolisi. Oya. Ni ukuri. Ahita yiruka. W'umugabo se? Ii, ese nari kubigenza? Nari nasaze. Ndavuga se ubundi urumva navuze se ko imoko inaniye kuyivuga, kandi nicyo cyarushenyegera ni ako kantu karuhiritse, abantu babyumve. Akimoko. Ii, noneho binanira kuyivuga mu Cyongereza, avuga ko imoko nyifite iri impande yanjye. Ibi ni ibi. Reka nyimwereke. Yikuramo. Ndavuga kuko abandi bazatore perezida wa repubulika, njye ndimo ntora amashashi muri Amerika. Kubera iki? Nzapfa ntongeye gushaka ikintu bita umugabo, babimenye. Oya, rero Imana ishobora byose, genda nkongera nkasubira ku idarapo ngo tuzabana nk'uko twabyiyemeje. Akaramata. Ubwo bugambo sinshaka no kuzongera kubuvuga, nkaba nzi ngo nta muntu n'umwe uhari, ariko ikintu cyose navuze akaza akagisubiramo. Kwa kundi mvuye mu kazi, ndimo ndi mu nzu, ntambitse ibirenge ndi ivugishwa ibintu byose. Urumva kamera iri ina wanjye, niyo yari kuba ari umugabo ariko yinjiye mu nzu yari kumubona. Uwo mutego nyine umva ni umutego wagombaga gushibuka isaha n'isaha, kuko ntabwo yarambiwe umwaka, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Urumva hari icyo yari ategereje kitari cyiza. Uzi ko watoye amashashi koko? Narayatoye, yararangiye. Nibwo rero byageze ku rwego noneho, kandi ubwo wumva ko icyo gihe mbaza uti: "Wabagaho gute noneho muri ibyo?" Gute se wa mugani? Bimbaza. Wabagaho ute? Njyewe nanywaga inzoga nkaziyahuza. Oya. Ni ukuri kw'Imana, aka kantu ntabwo ko nagahisha. Amabere yanjye yabyimbye, kandi njye n'ibisanzwe.